Okay, ladies and gentlemen, reka nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherere hose. Nizere ko mukomeje kugira amahoro n'amahirwe by'umukara, kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose. Nkomeje gushimira mwese mudukurikira muherereye mu mpande zose z'isi, haba abadukurikira abaherereye mu Rwanda, abadukurikira abaherereye muri Uganda, abadukurikira abaherereye mu Burundi ho abasangwa bacu baba mu Burundi, abasangwa bacu baba muri Oman, abasangwa bacu baba muri Saudi Arabia, abasangwa bacu baba muri Amerika, abasangwa bacu baba muri Australia, abasangwa bacu baba mu Bwongereza, abasangwa bacu baba mu gihugu cy'Ubiligi, abasangwa bacu baba mu gihugu cy'Ufaransa. Mwese mwumve ko tubakunda kandi tubifuriza ibihe byiza cyane. Harimo n'abana badukurikira abaherereye mu gihugu cya Congo, nababonye bari gutanga amakomenti menshi bavuga ko baherereye muri Congo. Mwese namwe turabakunda kandi tubifuriza ibihe byiza cyane. Mubisanzwe rero ishobora tupa familyoni ya indi ni ya All TV mubisanzwe. Hanyuma rero ngira ngo rwose mwokabyaramwe, ibintu ntago biba byoroshye, ntago biba bigize gute bikomeye, ariko hamwe n'Imana ibintu bigenda bimera neza neza gace gaceya. Hanyuma rero umuntu wamagaje kuri iPhone yanjye 14 ni ego. Hanyuma rero mwese mwumve ko tubakunda cyane. Comment mugenda muduha, inama mugenda muduha, hari ibyo twaganira byose mubona abantu bose, ariko abantu bose bakomeje kuza ngo banenga, koko mwagiye mundenganura mwa abantu mwe, abandi bose bakavuga ati rwose naguma mbona ko bandenganya koko, kandi nabakomeje kunyandikira bagira batanga umusada kugira ngo turebe ko twavuza Safi rwose. Naribimana. Hanyuma rero mwese mwumve ko rwose mukabyaramwe, mukandenganya abantu bavuga ngo kera ngo wajya kugira neza ugira neza, nyine kera neza kera ko nari ngifite ibintu bimeze nk'ibifaranga ukuntu, none ubu ngubu agataraga kaba kameze nk'ukuntu kameze ukuntu, murumva byagenda gute? Dushananira netire ko twakora akazi neza neza fresh fresh, ariko kandi ndabizeye bizagenda bicamo neza cyane. Nkuko mubona kuri screen zanyu turi kumwe n'umuntu kugira ngo njye kumubona byasabye gukoresha za microscope, eba ndahigisha ahantu hose nkora operasiyo, ndazenguruka njya ahantu mu midugudu, ariko nagira ngo tubanze tumuhe ikaze abanze anadusuhuze, hanyuma tuze gukomerezaho mubanze kunamumenya, burasanga ari abantu benshi batamuzi. Murakoze. Amakuru yawe kubera ko ndiho ni meza. Ariko gusa ndabashimiye kandi nawe ndagushimiye. Wakoze kuba ubwitange wagize. Yego. Ndagushimiye, ndumva nta byinshi mfite byo kuvuga, kuko nagomeje kukubaza uburyo wangezeho, nubwo wampishe wenda umbwira ngo uri bubinsobanurire, ariko nta nubwo nari nasobanukirwa uburyo, simbize uburyo wageze hariya, ntabwo mbizi ubwo nageze. Wisekerega muvandi, wiseka kuko ibihe turimo ntago ari ibyo guseka. Sinzi umuhanzi warebye ngo ibihe turimo ntago ari ibyo gukinishwa, kuko ari ibihe by'intwari n'intwari zinaniwe. Ngo ni ibihe by'intwarane, intwari zinaniwe. Nibyo bihe tugezemo, nibyo bihe tugezemo, cyangwa se nibyo bihe ngiye ngezemo. Rekane ko ushyira muri rusange, nibyo bihe ngiye ngezemo. Ngeze mu bihe by'intwarane, kuko intwari zo zarananiwe. Kandi nabyo ntago ari ibyo gukinishwa. Gusa nyine ndabashimira abadukurikira, abagize umuryango wa RTV bose muri rusange, kandi ndabashuhuje, kandi ndacyariho ndahumeka. Numvise nubwo wabitebyaga ko hari n'abakekaga ko napfuye, ariko ndacyariho nubwo wabivuze ubitebya, ariko ntabwo buriya nabifashe, kuko birashoboka ko hari ababyumva cyangwa se hari ababivuze, ariko ndacyariho ndahumeka. Hanyuma rero mu by'ukuri nimero yawe ko yavuyeho iyo twari dusanzwe kubonaho byagenze gute? Mbere yuko nkubwira ikintu rwose ngo naguhamagare Safi paka kaname mbo, mbere yo kugira ngo nkubwire ikintu wampamagariye rero
ntago nzi nange ubusobanuro ndi buze kugwa uko ni inzira ndende ni urugamba rukomeye kandi n'ubu rukinkomere rwagomeje kunkomerera cyane kugeza ubwo nagezeho nifuza kuba ahantu ntagira ikintu nakagombye nkurikirana cyangwa numva cyangwa kingeraho wenda ubwo sinzi niba ubyifuza muri detayi cyangwa se niba wabyumva gutyo kuko gusa wenda wenda turajya ngo nyine tubyumve muri detayi tumenye kuko urumva byanze bikunze kujya mu nimero yawe iveho nirira naguhamagayeho nayo byasabye urugendo rukomakomeye ruca ku baturanyi ruca ku bantu bameze gute numva ko ni ntago gusa nyine wenda icyo buri cyo ko nakubwira buri intwari waragerageje gukoza ibikomeye uri umwe mu bantu bakeya cyane babashije kongeraho aho nari aho ndi bumve ko banze no kuhatubwira ariko twavuga ni kuri telefone ya mudugudu mudugudu n'umuntu mwiza uko byagenda kose niba wambonye uzahamenya uko byagenda kose kandi ndumva kuba urumva ufite nimero y'umudugudu nari ntuyemo urumva buriya mugabo nawe ni umugabo mwiza Imana impa umugisha ntabwo nanamugabo wenda kuba yarakundanye cyangwa yaraguhuje nanjye yego ayo ni umugabo mwiza Imana impa umugisha natwe twaramushimiye n'abadukurikiye badufashe tumushimire niyo muntu wenda nciyemo muri make kugira ngo twihute kubwo duherukana ubwo duherukana guheruka kunsura nabwo ntekereza ko bitari bikoroheye usanze mfite ibibazo by'umudamu uriya mudamu twabyaranye yego ndetse n'uwa kabiri nawe yakomeje kuziraho haziramo n'ibibazo bya nyirinzu nawe uzi ko tutari tworohe uzi uburyo urugamba twarwanye kuva mu kwezi kwa mbere urabizi ibyo ngibyo urabizi cyane kuwa kane kwa gatanu byose byari bikomeye noneho ubwo urumva hiyongereyemo akavuyo nigeze nkubwira ko umugore yigeze kuntera bikaba intambara abantu bagahurura ndabyibuka rwose bikaba intambara abantu bagahurura nakubwiye ko nakijijwe na mudugudu ngo byagomeje kuza akageza akamenagura ibintu akagira gute nabo wagira ngo yarasaze ngo abana bagiye ku ishuri biki n'ibiki kandi kintangaza noneho we abavuga iby'abana bagiye ku ishuri be ntanabyaye mugabo ni ibibazo bitoroshye ubwo hakahita haziraho uwakabiumva mana ubwo rero tuciye muri makeya wenda ibyo byose byaragomeje kugenda binyituraho ibuka ko twari duherukana ninjiye mu kibazo cya Safi wibuka ko byari bigeze byose biraza binyituraho neza mbura ubuhumeka niho nafashe umwanzuro rero mfata icyemezo cyo kwimuka kandi nkakuraho na telefone kuko nta kintu na kimwe numvaga shakamva pe ntabwo binyoroheye uhita wimuka amwe muri telefone ndimuka ntago nimutse kubera ko byari bishimishya nki nari ngiye ahantu heza urumva ntago nari ngiye ahantu heza uri kumva ntago nimutse kubera ko nari ngiye muri karitsiye nziza ariko nimutse kugira ngo nirinde ukavuga rwose nibyo bose bose ukora mu nta kintu kindi bubikoreho byari birenze ubushobozi bwanjye nta kazi nta bundi buryo bwo kubikemura nta cyo ubwo rero icyo nahisemo nasanze mahitamo mfite gusa ubyumva abantutse hari abambwiye ko nabaye ikigwari ariko nyine ubwo nubwo ubushobozi bwanjye bwanganaga ubwo ngubwo uhita uvuga tereka nimuke ukureho telefone kugira ngo uhunge byibuze ndebe ko nahumeka kuko byari bigeze ku rwego nanjye numvaga rurenze ibitekerezo byanjye ko numva bijya gusa n'iby'umuntu duheruka kuganira ubushize neza nawe nawe ngo ibyirwa byamucanze agakuraho telefone n'ibiti byose agahita yigendera simbizi rero kugusa nyine nuko byangendekeye yego ubwo birumvikana cyane cyane ko numvaga akenshi na kenshi uwehoho numvaga rwose kabisa ariko nyine nuko ntakunda hanyuma rero icyo nicyo cyatumye rero abantu bose baranabyumvishije cyatumye ukuraho telefone biza kugenda gutyo hanyuma ubu se byibura waje kujyana nimero za Safi ngo ukomeze umenye amakuru ye cyangwa Safi ntabwo duheruka kuvugana urumva ubwo urumva nawe ntagaze aho ndi nanjye sinzi ahari urumva nta n'umuntu ubwo nawe urumva nuko wenda wagerageza ugaca kuri mudugudu nawe wenda afite gura nk'umuntu uba warakugiriye neza hari utuntu akenshi na kenshi ugenda umunoshera kuko buriya mudugudu ni umugabo pe ni umugabo twaricaye turaganira nyuma ya biriya tujya inama byose ndamwereka ngira gute mwereka uburyo ubwo rero wenda ikintu cyatuma urumva aho kantu nashyizemo ka mudugudu nawe waragatoye uhita ukagenderaho ariko umudugudu ni umugabo mwiza pe umudugudu nawe naragiye ndamubaza ati se ntiwari utuye hano byagenze gute ahambwira ati gutya na gutya ariko hari igihe ajya ampamagara yari ampamagaye akimara kugera ahantu mpamagaza indi nimero
iyo nimero ya nawe nyine turayihiga mbona niyo twahamagayeho umuntu aranyitaba avuga ati turavuga ati umuntu umeze gutya na gutya nyenyiri ibyondo aza kubyibuka ati toketi naza kuza ndaza kumuba hano ubwo rero yamuduhaye kuriya hanyuma rero ubwo rero ngo birumvikana byanze bikunze hamwe n'Imana hari igihe iyo umuntu adacitse intege cyane no kudacika intege kandi mba numva nubwo bimeze gutyo bigeraho bikansikamira bikagera bikambuza guhumeka iyo bimpaye agahenge nkumva ndahumetse niza ntashidikanya ko hari igihe kizagera nubwo byatinda ubuzima ndimo nubwo bwatinda ariko mba numva mfite icyizere ko hari igihe kizagera bukarangira ubuzima bukongera bukaba bwiza nkongera famiye ikabaho urumva nkongera nkagira abana sibyo mba numva nizeye ko bizakunda pe yego bizatinda ariko bizakunda yego hanyuma rero ikintu bwa cyatumye nguhamagara ngushaka cyane abantu bese twahoraga twibaza tuti habayeho ikibazo ku muhungu wawe Safi genda banze ngucire ku mayange y'ukuntu Safi amerewe uziko duherukana hari umukobwa waje mu buzima bwe na madamu we ibintu byarakomeje biza kuba bibi Safi aza kumera nk'umuntu wabuze ubwenge nyirango ubwo tunaherukana ukuntu wari wamubonye biza kurangira noneho ejo bundi nibwo byahuhutse ngiye kumusura nsanga umugore yaramutaye umugore yarigendeye amaze kwigendeye birumvikana ajyanye n'umwana Safi ariho nabi ameze nk'umuntu urwaye ameze nk'umuntu nyine ntiwamenya ta umufatamo ariko bigaragara ko atari umuntu umeze neza nyuma tuzavugana n'abantu benshi tukajya tubaza se famiye ye yabibizi ko bose bacecetse nta n'umukiza kugira ibyo avuga gutya na gutya nafata umufatumano rwate ariko se kubera iki koko umuryango wa Safi nta kintu nta gasinyana kamwe uri gukora nkahajya mpamagara gihe cyose nimero bigira hirana na noneho burundu nibwo nafashe umwanzuro rwate noneho reka mugire gutya ndebe rero ubwo abantu twashaka kumenya niba mwamuza amakuru ya Safi ariko birumvikanye nawe ubwawe ntago merewe neza ntago ugize kuriye rero ubwo twatima tuganira tuti ntakorwa iki rero kugira ngo uri mwana w'umuhungu avurwe kuko hari igihe umuntu arwara abantu bakabikeresa bakabigira ukuntu ukundi ugasanga umuntu abitakarijemo ubuzima kubera icyo kibazo rero ubwo nashaka kugira ngo menye se wamwamuza amakuru ye se niba muyazi muri gupanga iki kugira ngo byibura arebe ko yavurwa niba n'ubushobozi ari bukeya kugira ngo turebe ukuntu tukomeza tunganirana turebe kuno umuntu yakira ngaho nguko Safi ngo ubwo ubuzima arimo ameze nabi njye naramwisuriye nyine ahari bari kwitabwaho n'umuhungu nawe w'umuyede baturanye mu gipangu uravuga ngo isirikaraga ari kubanza ngewe yaranyikaragiyeho by'umwihariko pe alo yee injira nyine injira niba wahageze twe twagutanze karahubwo injira sawa yewe ma mubyeyi rwose ntago biba byoroshye umva hari igihe ugeramo ukumva isi urayanze urumva gusa ntago nari nagera kuri uru rwego rwabo ndi bwabo bandi bavuga ngo kubaho ngo gupfa ngo birutira kubaho ntago nari nagera kuri urwo rwego pe ntago gupfa biruta kubaho ariko hari igihe ukubitana n'ibibazo ukareba ibibazo bigahera mu muryango bikagera mu bana bikagera mu rushako bikagera mu bo muvukana ukibaza uti ibintu n'ingena byaremewe cyangwa hari abandi hari n'ibyo abandi biba byanjeho hari n'ibindi by'abandi ngiye ntekereza ko hari n'ibyo abandi biba byanjeho pe ukeka aho narindi nta mahoro nari mfite sibyo nawe si ukuvuga ngo nta mahoro mfite kuko urumva nirengagije urubyaro nirengagije urushako urumva ibyo byose nibishyira ku ruhande mera nk'umuntu sinavuga namugereranya n'iki wa muntu nk'urugero mbese nanjye awenda amahirwe nagize sinzi imana yaramfashe gusa yarabindinze ariko ubu nagombye kuba nimere nk'abasinzi bo ku muhanda pe nagombye kuba nimere nk'abasinzi bo ku muhanda mu rwego kugira ngo nirengagize ibibazo byose biba byabayeho nirengagize n'ibyo byose numva gusa ariko hari abantu bajya bamfasha bakamba hafi bakansengera bakampa ibyiringiro bakambwira ko imbere ubuzima bushoboka ibyo rero nibyo tugenderaho uwo muhungu rero twarumwe rwose twese
banza umbwire ko bantera amabuye uzi ko bamvugaga ubwo ninjye namurwaje so none se ko bavuga ngo wenda ngo sinzi ibyo bajya bavuga ngo byakarande byo mu miryango by'iki ubu niba naragize ibyago urushaka rukananira ubwo nawe ninjye nayo umuteje none se umugore yajyanywe n'iki niba warabikurikiye ndo kuba aramenya amakuru nyine umugore cyatumye agenda urabona wa mukobwa nyine wigeze kukwinkuza njye mbiheruka uzi ko twaganiye wa mukobwa yamujyanye mu bintu bagiye kunywa inzoga rero uriya mukobwa yaje kongera Safi aramuhamagara baraza mu rugo nyine aho Safi abana hatuye n'umugore we mu rugo yego rero biteza intambara ati ni gute uhamagara umukobwa akaza mu rugo waruje kumwereka iki naho ngaho intambara yatangiye gusarira birakara rimwe noneho umukobwa aza kuza kutuganiriza aravuga ati nahamagaye nuze ntambwira ati rwose Sumaya yarambiwe ngo kubera ko uwo mukobwa yahoraga ahamagara Safi bagira utwo bapanga rimwe ukabona Safi ameze nk'urwaye ubundi ukongera yabona uwo mukobwa akaba muzima Sumaya rero mwanga mu nda aravuga ati rero ubu rero njyewe imbaraga zanjye zaba iz'umubiri zaba iz'ubwonko zaba iz'ubushobozi bundi mba numva zarandangiranye pe ubu wumva wampiye iyihe nama kuko twakora iki mu by'ukuri ngira inama rwose ngira inama nawe uri umuntu mukuru ibibazo bimazemo igihe urukumva umubabarira wumva nakora iki kuko mu by'ukuri njyewe rero nanjye hari igihe neza kuri rwose wumva nakora iki ko kuri kamera nubwumva numva gusa wenda si abantu bose ntago mbafata kimwe hari ushobora kukumva hari n'utari bukumve ariko buri muntu wese bwo burya ni imitere ntago abantu bose dutere kimwe kandi ntago abantu bose dushimishwa no kuba twumva uko turi ubwo rero gusa bose ndabumva ariko pe usibye nawe nkeneye inama yindi yihariye manuka hepfo nkeneye inama yihariye urumva nkeneye inama yihariye rwose reka nze twakirira wa muntu hari umuntu wari wagushatse nyine nawe watumye nkurondera cyane ndabona ariko